ese urumva wakora kuri YouTube ariko ukabura igitekerezo cyangwa ukoreraho ariko ntago ubona views nyinshi bitewe n'izo wari witeze n'abasubscribers bawe banze kuzamuka bagomye aho bari gutya. Ibyo ntibikibiri ikibazo yo kukwereka content esheshatu ushobora gukora waba ufite computer cyangwa utayifite pfa kuba ufite telefone yawe, waba ufite kamera cyangwa utayifite pfa kuba ufite telefone yawe. Ikintu cya mbere biragusaba ni ukujyana nanjye ukumva content ngiye kukubwira, izi content ngiye kukubwira nizikunanira uzamenya yuko YouTube itari yawe, uzahite uyijugunya uyireke ujye kureba ibindi wakora. Twagiye. Murakaza neza kuri Kata Eve. Content ya mbere ushobora gukora bayita vlog. Ni gute wabikora? Content ya vlog ni content igusaba umuhate kandi no kuba ubikunda ibintu urimo. Tuvuge wenda niba ushaka kwerekana ubuzima bwawe bwa buri munsi unyuramo ku bantu batandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi bikaba byakwinjiriza, ushobora gukora ino content bita vlog. Ati gute? Ino content nta kindi kintu igusaba, ahubwo akantu kose wagiyemo ugomba kukarecordinga ukakereka audience yawe cyangwa se abantu ushaka kubyereka. Niba wagiye nko ku mazi ukerekana uburyo wagiye ku mazi, uburyo bogamo, uburyo bakora iki, ukajya wigishirizamo n'utundi tuntu kugira ngo ubashe gukurura abantu bakureba. Ariko ino vlog iryoha cyane cyane uri kumwe n'umukunzi wawe cyangwa se n'inshuti yawe ku buryo muhevinga fan ukabona ko ari byiza n'abantu babakurikiye nyine bakabona ko ari byiza cyane. Content ya kabiri ntabwo imenyerewe hano mu Rwanda. Kandi ku muntu ushabutse, ku muntu ubikunda iramuhira cyane. Tuyita gaming content. Ni ahantu uza ugakina game ukayirecordinga ukahita uyi-uploadinga. Ntabwo bigombera kuba uri kuyikina live cyangwa se uri online. Ushobora no gukina BR muri telefone yawe ukayi-uploadinga. Ushobora gukina Temple ukayi-uploadinga. Ikintu bigusaba ni screen recorder ukarecordinga uri gukina iyo game and then ukayi-uploadinga. Ku bantu nabo bakunda gukina game, abantu bakunda enjoyinga cyane game, ni content ni yabo. Iyi content ni yabo cyane kubera yuko nyine ino game isaba umuntu uyikunda. Ntago ari umuntu ujyaho avuga ati reka nshake amafaranga, reka nshaka wowe uyikina uyikunze ku buryo mu minsi mikeya ishobora kukubyara amafaranga bitewe n'ukuntu nayikunda. Akenshi uyikina, akenshi ishobora kukwinjiriza. Akenshi uploading, akenshi ishobora kukwinjiriza cyane kabisa. Content ya gatatu, content twita education. Ni content ukabwira abantu uburyo ibintu bikorwamo cyangwa se ukabagira inama ku bintu bimwe na bimwe. Ni kwa kundi ni za video akenshi twita how to. Ni za video nyine ziba ziza zikaguide cyangwa tutorials. Uraza ukavuga uburyo ibintu bikorwamo step kuri step, cyangwa se ukaza ukigisha ku nyamaswa, cyangwa se ukaza ukigisha ukuntu bateka, cyangwa se ukaza ukigisha. Donc ni ukwigisha. Iyi content niyo kwigisha. Education nayo igira aba viewers benshi cyane. Content ya kane tuyita lifestyle and fitness. Ukunda gukora gym, ukunda gukora sport, ukunda wenda kureba movie runaka, cyangwa hari ibintu ukunda wowe muri rusange ushaka kwereka abagukurikirana cyangwa se audience yawe. Ibi ni ibintu biba byoroshye cyane no ku muntu ukunda gukora gym, ku muntu ukunda gukora sport. Iyi ni content yaje nyine ari igisubizo kuri we kuko abari gukora sport
akirekodinga ntibigusaba kuba uri kumwe n'undi muntu, ni ugutereka standi ugakora udusiporo ukerekana uburyo ushobora kugorora intoki zawe, ukerekana uburyo ushobora kugorora ukuboko kwawe cyangwa se akuguru, cyangwa se uburyo wakirukanka bitakugoye, cyangwa se uburyo wakirukanka utavunika umugongo. Kuko nabonye hari ukuntu hari umuntu njya nkurikirana nashaka kuvuga wigisha fitness. Nabonye hari ukuntu avuga ngo hari ukuntu wiruka nabi ukavunika umugongo bitewe n'ahantu uri kuzamuka cyangwa se uri gutambika cyangwa se uri kumanuka. Nawe rero ushobora kuza ukavuga uburyo ushobora kwirukanka neza utivuna umugongo. Content ya gatanu tuyita commentary and reaction cyangwa se komanteri na reaction. Iyi ni content rero abantu bakunda kwibeshyamo cyane, bakibeshya ngo bashobora kurya ama strike cyangwa se copyright. Oya cyane rwose. Ushobora gufata indirimbo y'umuhanzi runaka yasohoye ukaba wayiteraho reaction cyangwa se ukaba wayikomantingaho. Ati bikora gute? Wowe uraza ukirikodinga cyangwa se ukajya ufata nk'aga clip k'amasegonda 5 cyangwa se amasegonda 10 ukakavugaho, ukavuga ati reba ukuntu Bruce Melody yari yambaye. Ukaza ugafata wenda nk'ahantu bari bagiye nk'ahantu bari bari kubyinira, ukaza wenda ugafata nka dance bari kubyina, ukaza ukakarikodinga, ukaza ukakakata nawe ugahita uza ukirikodinga ukabyina ukabihuza, ukavuga ati murabona rinde ubiri kubikora neza, ari njyewe n'aba ba dancer ba Bruce Melody. This is simple and serious content. Content ya nyuma ari nayo ishobora kukuboostinga mu gihe gitoya, tuyita ndayibagiwe. Amakuru ati akorwa ati. Amakuru wowe uraza, ikintu cya mbere bigusaba no kuba uri update kabisa. Ushobora guflowinga igihe, ushobora guflowinga umuseke, ushobora guflowinga ibindi bitangazamakuru, ugahita ukora copy and paste amakuru yabo. Ni ukagenda ugasoma ku gihe, ukareba ama article bashyizeho, nawe ugahita uyerekodinga, ugahita uploadinga. Ase izi content ziragufashije? Ese izi content urabona hari ikintu zizakumarira? Niba hari ikintu bizakumarira, nkanda subscribe, tere comment, uvuge niba koko hari ikintu zizakumarira cyangwa se niba nta kintu zizakumarira, ukande na like. Ciao.